Ahashyira mu masaha saa 5 yo kuri uyu wa gatanu ahazwi nko ku isoko ry'Inyamirambo ariko ni mu murenge wa Rwezamenyo rikaba ari isoko rya Rwezamenyo mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali. Nibwo umugabo uri mu kigero cy'imyaka 43 wari uzwi ku izina rya Nsabimana Evariste ariko akaba yarazwi ku izina rya Kajaba yaje kwitaba Imana. Uyu mugabo usanzwe ngo hamenyerewe kwiteta imyaka isaga 30 yose kuko bamwitaga umwana w'iteta. Ngo yaje kuva maraso agiye kuri kontineri ihari yanakundaga ngo gushakiramo ibyo kurya abariho ahitagwa. Aba ni bamwe mu nshuti ze babanaga umunsi ku munsi badutangarije ibijyanye n'uru rupfu rwe. Amazi yarwaye yari afite uburwayi bw'ibihaha harimo na virusi byose byari birimo ariko nyine umuti yari yarahagatse nyine nta kumwe n'ibinini nta no kurya nyine n'ubuzima bube nyine byose bivangitiranyemo. Cyatangiye n'ubundi ava imyuna hariya amaraso amuca mu mazuru tugira ngo ni bimwe by'imyuna bisanzwe ubwo ngiye kubona mbona noneho harimo aranayaruka aruka amaraso nibwo nahise nirukanga mpita njya kureba gitifu mubwira nti namfashe umuntu aradupfanya ati se ninde nini Kajabo ati genda ubwira abaturage bahamagara ambulance mbandaje uriya mukobwa ucuruza mitiyu hariya bita Jose ahita neza fone igitifone niwe wampaye nimero ya ambulance 912 mbandabahamagaye nyine bidatinze bahise bahaza bahita bahaza ariko baje n'ubundi basanga umuntu yarangiye. None se ngo yarasanzwe nararamo hano ariko ntabwo yararaga aho ngaho ubwo yararaga hariya mu matongo hariya basenya ariya mazu ari hano hirya afite imyaka ingahe ngiye kubera kuriya namugezeho nyiri umwana yarandutaga ariko ngiye mubarira nko mu kigero cy'imyaka 42. Ok harajya kuye musete kugira ngo aguye hariya muri kubera hariya nyine yunamyemo gutya nyine arimo avi myuna no ngiye guhuruza gitifu naje sanga roro yacubangutsemo nk'abari bari aho ngaho nyine kubera ko hari abatete bari barimo nyine bari batunda n'imyanda bana kiriya kigorofani umutipe we nyine utunda imyanda n'abandi bose b'abana bari hari ngiye nagarutse n'ubundi mba mvuye guhamagara mbere hasi sanga ahubwo noneho yacubangutsemo noneho yaguyemo twari tumuzi ko yararwaye yigeze kurwara igituntu ntibamuha akajya yanga kujya kwa muganga akaba n'igihe baza kumutora natwe twirirwanaga hano hari igihe twamubwiraga ati dore umeze nabi nukanywa itabi n'inzoga akabyanga akabigumaho nyine ahoraho akajya aza akicara hano kuri puberi niho yahigiraga yitorera ibyo kurya kubera nta kazi yakoraga nyine nta mbaraga yari afite zo kwikorera imizigo yabaga yicaye hano ubwo rero mu gitondo nibwo yabyutse aruka ibintu aruka amaraso arutse amaraso aba yicayeho hariya avuga ngo arashaka ngo kwituma ubwo yahise yicara kuriya ubonye ko twanamweguye nta pantaro yari yambaye neza ubwo yahise amanuka yitagwamo neza ahita birangira hari twabonye amazina ye yanditseho hariya bivuze iki ni nyine kubera ari wa muntu ubora kugasi ino simani nk'aho ari wo hano kuri puberi niwe wahirirwaga rira zina Kajabo bari barabyanditseho nyine nkakuna twirirwa hano hari ahantu mukunda kwicara ari igihe uyengoza nta kintu uri gukora ukiyandikiraho nk'izina ryawe hano ni ku iseta niho yahigiraga nyamara ariko kandi ahangaha yaguye wagira ngo bari barahamushyiriye ikirango kuko kuri sterine cyangwa se izi puberi zihari z'ibyuma hari handitseho amagambo agira ati Kajaba King of Mondis bishatse kuvuga ko ari umwami wa Mondisi. Ku ruhande rw'ubuyobozi bw'izengo z'ibanze twavuganye n'umunyamabanga ushinzwe gukorwa murenge wa Rwezamenyo Madamu Nirere Marie Rose maze adutangariza uko batabaje izindi nzego kuko bo ngo babibwiwe kiri muzima ariko ambulance ihageze basanga amaze gushiramo umwuka ariko bahise biyambaza polisi n'izindi nzego zitandukanye harimo iz'ubuzima kugira ngo abanze aterwe imiti. Ubundi badutabaje batubwira ko uyu Kajabo arembye hanyuma duhamagara ambulance rero yaje kuza usanga byarangiye twahamagaye izindi nzego bireba polisi ndetse na minisante baza kudufasha hanyuma uko mwabibonye ni kuri byagenze umurambo barawutwaye. Biravugwa ko ngo yaramaze igihe kinini hano ku iteta hanyuma mwamenye inkomoko ye se gushyingurwa arajya mu muryango we cyangwa
Birakoze hari amakuru menshi atandukanye ntabwo turamenye inkuru yimvaho kuko ntiturabona umuryango we umuryango we nuboneka arashyingurwa n'umuryango nk'uko bisanzwe ko umuntu ashyingurwa n'umuryango avukamo cyangwa se akomokamo nutaboneka rero hari inzego bireba n'ubundi zirakurikirana kumushyingura amazi yarwaye yari afite uburwayi bw'ibihaha harimo na virusi byose byari birimo ariko nyine umuti yari yarahagatse nyine nta kumwe n'ibinini nta no kurya nyine n'ubuzima bubi nyine byose bivangitiranyemo cyatangiye n'ubundi ava imyuna hariya amaraso amuca mu mazuru tugira ngo ni bimwe by'imyuna bisanzwe ubwo ngiye kubona mbona noneho harimo aranayaruka aruka amaraso nibwo nahise nirukanga mpita njya kureba gitifu mubwira nti namfashe umuntu aradupfanye ati se ninde nini kajabo ati genda ubwire abaturage bahamagara ambiranse mbandaje uriya mukobwa ucuruza mitiyu hariya bita jose ahita niza fone igitifu we niwe wamuhaye nimero ya ambiranse 912 mbandabahamagaye nyine bidatinze bahise baza bahita baza ariko baje n'ubundi basanga umuntu yarangiye none se ngo yarasanzwe nararamo hano ariko ntabwo yararaga aho ngaho ubwo yararaga hariya mu matongo hariya basenya ariya mazu ari hano hirya afite imyaka ingahe ngiye kubera ko uriya namugezeho nyiri umwana yarandutaga ariko ngiye mubarira nko mu kigero cy'imyaka 42 ok harajya kuye musate kugira ngo aguyemo hariya muri kubera hariya nyine yunamyemo gutya nyine arimo ava imyuna no ngiye guhuruza gitifu naje nsanga rero yacurangutsemo nk'abari bari aho ngaho nyine kubera ko hari abatipe bari barimo nyine bari batunda n'imyanda urabona kiriya kigorofani umutipe wenyine utunda imyanda n'abandi bose b'abana bari hari ngiye nagarutse n'ubundi mba mvuye guhamagara ambiranse nsanga ahubwo noneho yacurangutsemo noneho yaguyemo twari tumuzi ko yari arwaye yigeze kurwara igituntu ntibamuha akajya yanga kujya kwa muganga akaba n'igihe baza kumutora natwe twirirwanaga hano hari igihe twamubwiraga ati dore umeze nabi nukanywa itabi n'inzoga akabyanga akabigumaho nyine ahoraho akajya aza akicara hano kuri puberi niho yahigiraga yitorera ibyo kurya kubera nta kazi yakoraga nyine nta mbaraga yari afite zo kwikorera imizigo yabaga yicaye hano ubwo rero mu gitondo nibwo yabyutse aruka ibintu aruka amaraso arutse amaraso aba yicayeho hariya avuga ngo arashaka ngo kwituma nibwo yahise yicara kuriya ubonye ko twanamweguye nta pantaro yari yambaye neza nibwo yahise amanuka ahita agwamo neza bihita birangira hari twabonye amazina ye yanditseho hariya bivuze iki ni nyine kubera ari wa muntu uba uhora ku gasi inosima ni nk'aho ari wo hano kuri puberi niwe wahirirwaga riri azina kajabo bari bararyanditseho nyine nka kuno twirirwa hano hari ahantu mukunda kwicara ari igihe wiyongoza nta kintu uri gukora ukiyandikiraho nk'izina ryawe hano niho ku iseta niho yahigiraga nyamara ariko kandi aha ngaha yaguye wagira ngo bari barahamushyiriye ikirango kuko kuri siterine cyangwa se izi puberi zihari z'ibyuma hari handitseho amagambo agira ati kajaba king of mondis bishatse kuvuga ko ari umwami wa mondisi ku ruhande rw'ubuyobozi bw'inzego z'ibanze twavuganye n'umunyamabanga ushinzwe gukorwa murenge wa Rwezamenyo madamu Nirere Marie Rose maze adutangariza uko batabaje izindi nzego kuko bo ngo babibwiwe akiri muzima ariko ambiranse ihageze basanga amaze gushiramo umwuka ariko bahise biyambaza polisi n'izindi nzego zitandukanye harimo iz'ubuzima kugira ngo abanze haterwe imiti ubundi badutabaje batubwira ko uyu kajabo arembye hanyuma duhamagara ambiranse rero yaje kuza isanga byarangiye twahamagaye rero izindi nzego bireba polisi ndetse na minisante baza kudufasha hanyuma uko mwabibonye ni kuriya byagenze umurambo barawutwaye biravugwa ko ngo yaramaze igihe kinini hano ku iseta hanyuma mwamenye inkomoko ye se gushyingurwa bwo arajya mu muryango we cyangwa turakoze hari amakuru menshi atandukanye ntabwo turamenye inkuru yimvaho kuko ntiturabona umuryango we umuryango we nuboneka arashyingurwa n'umuryango
nkuko bisanzwe ko umuntu ashyingurwa no muryango avukamo cyangwa asagomokamo nutaboneka rero hari inzego bireba n'ubundi zirakurikirana kumushyingura.